Ndagusuje mukunzi wacu, hari nako naguha ikaze mu makuru yacu y'uyu munsi. Murabizi rero ko tubagezaho amakuru abari maragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Reka rero amakuru yacu y'uyu munsi tuyahere mu karere ka Musanze, aho kuri ubu ngubu abaturage bo muri kano karere bose bumpiwe nyuma y'uko mu murenge wa Gataraga hari abagabo bavunja shisha kibondo yagenewe abana, bakayivunjamo inzagwa ndetse n'igipende. Icyo gipende rero wasanga ari inzoga yo muri ako gace cyangwa muri ako karere ka Musanze. Abantu benshi ntabwo bayizi, ariko nawe niba uyizi waza kuza kuduha igitekerezo muri komenti zacu. Ibyo rero byose uko abo bagabo bagurisha iyo shisha kibondo, hari ukuntu abaturage bagiye batangaza, hari n'icyo inzego z'ubuyobozi nazo zagiye zitangaza. Ibyo rero byose nibyo uje kugenda usobanukirwa mu makuru yacu y'uyu munsi. Icyakora icyo tugusabye ni kimwe gusa, nuko wareba munsi iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, ukandeho n'akazugira kaza nako ntugasige, nako ugakandeho. Icyo gihe uzaba ushimangiye uko ugiye kujya ubu wa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa. Reka twitse gatonya ubundi tuze tubabwira byinshi kuri iyi nkuru irimo iragenda ivugwa cyane mu karere ka Musanze, nyuma y'uko bano bagabo bo muri uyu murenge bagaragara bavunja shisha kibondo yagenewe abana, ahubwo bakayivunjamo inzagwa ndetse n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Uraje rero usobanukirwe muri aya makuru yacu. Reka nongere mbaye ikaze bakunzi bacu, aho tubagezaho amakuru abari baragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Rero mu karere ka Musanze abantu benshi cyane barimo bagaruka kuri bari abagabo bagurisha shisha kibondo yagenewe abana, bo bakayivunjamo urwarwa ndetse n'inzoga bita igipende yo muri ako karere ka Musanze muri uwo murenge wa Gataraga. Bamwe mu bagore bo mu murenge wa Gataraga mu karere ka Musanze bavuga ko babangamiwe n'abihisa bavunja ibashisha kibondo, aho umugabo ajyana ipaki imwe bakamuha amacupa abiri y'urwarwa, ikigage cyangwa igipende. Iyo ngeso mbi ngo yatangiranye n'abiyitaga abakomisiyoneri bashisha kibondo, aho bategeraga mu nzira ababyeyi babaga bagiye kuyifata ku murenge, ariko noneho ngo abagabo basigaye bacunga abagore babo bamaze kugeza shisha kibondo mu rugo, bakabaca muri humye bakajya kuvunjishamo urwarwa, ikigage cyangwa igipende. Mukandori Josephine avuga ko abagabo basigaye babacunga ku shisho bakajyana mu kabari n'amaduka arimo inzoga bakajyana kuvunjisha ibyagenewe abana bato. Yagize ati mu gahinda kesha ati kuri ubu twarumiwe twabuze icyo tuvuga, hadutse abakomisiyoneri mu kugurisha rwihishwa shisha kibondo bafatanyije n'abiyise abavunja ibayo, ku buryo mbese ubu bamwe dusigaye tujya kubitsa muri bagenzi bacu yofu n'amata byagenewe abana ngo bazamure imirire. Hakaba nubwo nawe usanga umugabo wa mugenzi wawe aho wayibikije nawe yagiye kuyivunjisha, twifuza ko bamwe mu bagabo bacika kuri iyo ngeso, kuko ntabwo ibubashisha ahubwo irabasebya. Uwo mubyeyi akomeza avuga ko kuba hari abavunjayi n'abakomisiyoneri kuri ubu shisha kibondo n'amata byagenewe abana na bibasubiza inyuma mu mikurire yabo. Yagize ati none se niba umuvunjayi wa shisha kibondo atwaye amapaki nkane mu kwezi yagenewe umwana, kandi wabonye ko buriya ifite intungamubiri nyinshi, kuko nibura mu gihe cy'iminsi 12 umwana uyifata aba yaragarutse mu mirire myiza. Ubwo rero ugira ngo shisha kibondo yibye se muri iyo minsi iba itagarushe umwana mu mirire mibi? Ibi bintu rero biratudindiza
kandi bigahombya n'igihugu kuko shisha kibondo yagenewe kuvunjwamo inzagwa ahubwo yagenewe abana bato bari mu mirire itari myiza. Nzabara Arufosi wo mu kagari ka Murago mu murenge wa Gataraga nawe ashimangira koko ko hari bamwe mu bagabo bigize abavunja ibashisha kibondo n'amata byagenewe abana bari mu mirire mibi. Yagize ati kugeza ubu haracyari bamwe mu bagabo bagifite imyumvire ikiri hasi bazi ku mwana atungwa n'ibijumba gusa bamuha inyongera mirire agacunga umugore wadahari akagurisha iyo shisha kibondo n'amata bamuhaye ngo byunganire umwana ubwo umugabo akagenda akabivunja mu rwarwa agataha yisindiye atazi ibipfa ndetse n'ibikira n'utuboga umugore aba yasoromye ngo ahe abantu umugabo akamubuza amahoro natwo nibaturya ahubwo nawe akatwadukira natwo akaturya akadushira mu nda yiwe abana bakarara babara amazu bashonje batabaza umuhisi n'umugenzi. Uyu mugabo kandi yakomeje agira ati hari abitwaza ko bakennye nyamara siko bimeze hano muri uyu murenge wacu wa Gataraga ahubwo abo babyeyi bafata iyo fu bakajya kuyigurisha abandi bakayinywera batarayigenewe kandi bagombye kuyitekera abana. Ikigomba kubaho bakwiye guhindura imyumvire bakumva ko kugwingira kw'abana ari igisebo ku muryango. Mategeko Sofia uhagarariye umuryango nyarwanda utegamiye kuri leta ukurana na Never Again Rwanda witwa Mukamira Community Based Organization ufasha abaturage n'abayobozi gushyira mu bikorwa gahunda za leta no kwesa imihigo avuga ko bakomeje gufatanya na Musanze mu kurwanya igwingira mu bana ariko ngo abayobozi bakwiye kugira uruhare muri iyi gahunda bakayigira iyabo. Yagize ati icya mbere kigomba gukorwa ni uruhare rw'abayobozi mu gukurikirana bakamenya ko iriya shisha kibundo yageze ku bana kubera ko hari abatayigeza mu rugo bayita bayigurishiriza mu nzira kubera ko iba yaragenewe umwana. Ikindi tuzakomeza gukora ubukangurambaga cyane ku bagabo kuko akenshi nibo bazigurisha bakajya kunywa inzoga. Umukozi wa karere ka Musanze kandi ushinzwe gahunda mbonezamikurire y'abana bato Emmanuel Nacumenza avuga ko bahagurukiye buri wese ugira uruhare mu kunyereza shisha kibondo ndetse n'amata yagenewe abana bari mu mirire mibi. Yagize ati kugeza ubu umurenge wa Gataraga kuko byaragaragaye ko shisha kibondo ishobora kuba inyuzwa mu zindi nzira ubu rero hari imbaraga twashyize mu kurwanya iki kibazo. Turimo gukorana n'inshuti z'umuryango ngira ngo n'amabwiriza ya shisha kibondo yarahindutse. Umubyeyi ufashwe arimo kugurisha iyifu cyangwa amata tumenyesha inzego z'umutekano kugira ngo uwayiguze n'uwayigurishije bahanwe kandi bagende bafatwa kimwe n'uwafatwa ayicuruza mu iduka rye nawe azafatwa n'inzego z'umutekano. Kugeza ubu aka karere ka Musanze kandi kari ku kigero cya 21 n'igice n'ibice 3% kavuye kuri 27 n'ibice 3% muri 2023 ku bijyanye n'igwingira ry'abana bakiri batonya. Imibare y'ubushakashatsi bwa 6 ku bwiyongere n'ubuzima bw'abaturage mu Rwanda bwa 2020 igaragaza ko igipimo cy'igwingira mu bana cyari kuri 33% kivuye kuri 38% mu mwaka wa 2015. Ngayo nguko rero abaturage benshi batungwe no kumva abantu bagabo bo muri kano karere ka Musanze muri uyu murenge wa Gataraga bagurisha shisha kibondo yagenewe abana bo bakayivunjamo inzagwa ubundi bagataha basinze n'ibyo abagore batetse cyangwa bashakiye abo bana nabyo bakabyegera bakabirya. Abantu rero benshi bakomeje gusabira abantu bagabo kureka zino ngeso ko atari ingeso nziza ahubwo zituma abana babyaye bibasubiza mu mirire mibi cyangwa ubuzima bwabo nibukomeje kugenda n'ubukomeze kugenda neza cyane nk'uko leta y'u Rwanda iba ibyifuza. Ndagushimiye rero wowe twabanye mu makuru yacu y'uyu munsi. Icyakora cyo tugusabye ni kimwe gusa nuko bareba munsi iyo nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabono kandi ho
nakazogera kazana kuno gasige nako gakande ho iki gyuza bushimangiye yuko cye kugiba uwamere mu kumena makuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa ibigitekerezo cyawe igishima ibyo dukora iki tugira inama ibyo twazahindura mu makuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi imana ikomeze barindi. Yeah.